Gusa Delila ntabwo ari bwenge bw'isi gusa yari yakiriye mu nzu ye, dore ko inzu ye yari iya maraya rwose. Ahubwo yakiraga abagabo bose, dore ko umupango we wari kugusha abagabo bose bo muri iyo karitsiye. Gusa bwenge bw'isi we ntabwo yigeze abimenya, ndetse nta n'ubwo yigeze abiha agaciro, dore ko yatekereje ko yiboneye imboga kandi abashije kuba yabona amarariro mu buryo bworoshye. Ariko ntabwo yigeze atekereza ko Delila ahubwo ari ukumugusha, ndetse kugira ngo amusenyere umuryango we wose ubashe kuba wakangirika. Ariko bwenge bw'isi, bitewe no kwanariza ndetse n'ubwenge bwinshi yishyiragamo, yumvaga ko rwose umukobwa yamuhamije ndetse yamurushije ubwenge. Nuko ubwenge bw'isi yahise kata ndetse ajya mu rugo. Gusa ikimwaro ndetse n'isoni ntabwo byari kubura, dore ko bwari ubwa mbere yari yaciye umugore w'inyuma. Gusa mu gushika mu rugo, umugore we yahise kabimenya ndetse arabyibwira, dore ko bwenge bw'isi isoni ndetse n'ikimwaro yari afite byari bidasanzwe ku maso ye. Ati: "Se mugabo mwiza, ko mbona mu maso yawe hujemo ikimwaro ndetse n'isoni nyinshi, byagenze biti?"